Bimeze bite se? Sawa. Sha, business rero ndimo ndagerageza, ndimo ndakora, ariko urabizi nyine n'ibijya bibura. Ariko mfite umujama undiho, umujama umereye nabi, manager wanjye. Ariko nyine ni biraho, urabizi nanjye ko ndi karume. Subizi se? Ndabizi. Ndi karume, ndagerageza nyine nkirwanaho. Hanyuma se hano akabari ahantu twumva nyine murashaka tugere. Chéri, hari akabari keza gatanga keya, kagira ibyo kurya noneho biryoshye. Wari wajya mu macumbi yaho ngo urebe? Kitwa ngo iki? Kitwa Zebra. Zebra, Zebra. Zebra. Eh. Zebra, tugende ndahakwereka, ni heza cyane, nawe nuhagera Hanyuma se ikibanza ikibazo kirahakunda. Ikibazo se ko imodoka twayisize hari mbese kure? Oya, ntabwo ari kure, ni hafi hano. Twageze Ntabwo ari urugendo rurerure. Oya, ariko tugomba no gukora siporo. Nananiwe, nananiwe. Wananiwe, ndabyumva, ariko tugomba gukora siporo. Kuri Zebra, Zebra. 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 Ni akabari gahitinga, sibyo? Yego. Habamo icyo kurya kiryoshye. Ndakeka. Sinzi ko niho nasohokaniye cyagiye na mubyara wanjye uzwi Ariko bamuhaye keya. Ugenda ngo Oya, oya chéri, nyine yarambwiye ngo tugende mugurire akantu. Ni nawe wahanzanye. Mubyara wawe witwa? Yego, umwe bita Jisite. Ababyara bose ko mbazi se? Nese Jisite ntumuzi, umwe wabaga hanze? Ah, umwe muremure. Yanjyanye muri Zebra, banyakira neza, yego. Bagira inkoko iryoshye, bagira n'inyama bita igiti. Igiti se urakizi? Giti. N'ubundi haba abahanzi, eh? Muri Zebra? Yego, muri Zebra haba abahanzi bazi kubyina, haba igisope cya danger, eh? Gisope? Yego. Wabimbwiye. Yego, reba haba abahanzi b'impande zose, Habamo eh? n'amalodge? Yego, haba amacumbi, byose birahaba, nta na kimwe kitahaba. Hano si ujya kuhatemberera cyane? Ntabwo ari cyane nyine mesite muko. Hello. Hello. Mwiriwe. Good. Mufite iki hano? Hari iki cyo kurya, kunywa? Dufite inkoko, dufite akabenzi, dufite burushete, dufite ikirayi, igitoki, mwahitamo nta kibazo. Njyewe nshaka igiti. Yiti, okay. Yes. Niwe murashaka iki? Okay, naribi. Murashaka iki yo kunywa? Uratuzanira Amstel, chéri uramuzanira Fanta. Okay, hano ni nko mu rugo, mwisanzure. Bayita muri Zebra Bar Restaurant. Muri Isanga. Sinakubwiye. Ahantu ni heza. Muri Isanga. Yes, urakoze, urakoze. Sawa, murakoze cyane. Sawa. Wageze muri Zebra nta kintu na kimwe wahabura. Aha mureba byose niho bibera, ni muri show, umuziki, abahanzi batandukanye, byose bibera hehe? Muri Zebra. Hano ni muri Zebra Bar Restaurant, tubafitiye abahanzi, haba show, Aragitosa by Gitafu, Mukadafu n'abandi. Murakoze, ikaze. Akantu ko muri Zebra karandyohera. Iyo ndi muri Zebra ndaryoherwa kandi nkishima nkananezerwa. Nta handi nanywera atari muri Zebra. Muri Zebra Bar hari amacumbi ameze neza, ahendutse. Iyo tugenda tugana mu cyumba tuba twiteguye kuryama tukaruhuka.